Amarira agahinda ikiniga byari byose ku baturage batuye muri uyu mudugudu wa Muganza mu kagari ka Kimisagara mu murenge wa Kimisagara nyuma yuko bababikiye ko Sebanani Eric ahagana ku isasa bazijoro yaramaze kwivugana umugore we amutemaguye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tariki 7 mu rukerero rwo twageraga muri uyu mudugudu bamwe mu baturage baganiriye natwe amarira ryose bashimangiye ko amakimbirane yo muri uru rugo yaramaze igihe kirekire ngahanini ashingiye ku kuba umugabo yashinjaga umugore ko yamuhombeje asaga miliyoni 3 no kuba yarabyaye umwana utari uwe muri uru rugo. Nge ndumva ari nge ndi umuyobozi yafatirwa ingamba nawe akumva ukuntu urupfu rurya nahamushyize nawe akajyayo kuko niho hamukwira kumva ukuntu ari heza n'undi wese akabireberaho. Hano n'umugabo wishe umugore twamenye hagati ya saa 7 na 35 nubwo twumvishe induru ivuze dusohotse dusanga byarangiye. Mbarushimana Francois umuyobozi w'uyu mudugudu yashimangiye ibivugwa n'aba baturage ku rupfu rwa nyakwigendera anavuga ko kugeza kuri ubu Sebanani Eric yamaze gukuramo ke karenge akaba akomeje guhigwa bukware. Mu gihe gishyira saa 7 n'igice z'ijoro hafi saa 8 nabonye telefone y'abaturage bantabaza ko hari uyu mugabo Sebanani Eric yabayisha umugore we amaguru amakuru bambwiye ko bayabwawe n'umukozi wa ugije induru abatabaza ikibazo rero cy'uyu muryango umwe rusanzwe mu makimbirane kubona n'abakimbirane kuko mu minsi tugeze hano nk'inshuro nk'eshatu mu rwego rw'ubuyobozi bw'umudugudu mbere twaregiwe n'umudamu atubwira ko ari byo atarimo kumvikana n'umugabo we ku cyari kijyanye n'umwana uwo mugore yaba yarahatahanye umugabo akaba tuvuga ko ataruwe ariko byazigeze aho ngo umugore amwemerera koko ku mwana ataruwe umugabo aza kumusaba ko uwo mwana yamushyikiriza yamusubiza mu muryango twarahageze tubiganiraho ariko bari batumije n'abantu b'inshuti umugore yemera ko umwana azamujyana iwabo atubwira ko yamushyikirije kwa nyirakuru ubyara nyina nyine ubwo uri ku kagugu niho umwana ari ikibazo cyacyo kindi kiriho nuko yatubwiraga ko business barimo gukora ijyanye n'ubucuruzi hano mu mujyi wa Kigali kuri City Tower bacuruza ibintu bijyanye n'amasuku y'abadamu by'umutwe mu mitwe tubwira ko ngo hari imari ishyika muri miliyoni 3,800,000 ngo iyo mari umugore yabaracuruje hakaba ari amafaranga atarimo kubona turamubaza ni nkangahe kuri uyu cyatumye mvuga ko ngo hari amafaranga nk'eshatu 300,000 kuko umugabo yatubwiye ko ngo 550,000 yacuruje akayatwa atari ku izo mari yindi sinzi ahantu yagiye tubaza umudamu ati hari inzu turimo kubaka muri Bishenyi nagiye muhereza amafaranga narebe muri message kuri momo amafaranga nagiye mutumira muhoherereza tubwira ko tubagomba kukiganiraho tubisubiramo umudamu atwereka ko hari imari igihari umugabo atubwira ko na mu byo yemera yabarakuyemo muri iyo mari hari imari ngo yatwaye avuga ngo nayo bari amavuta n'amamashini ngo abyimuriye mu yindi shop iri Remera tubaza umudamu urabizi ko yabitwa umugambi ati yabipakiye nge ndeba twumva ko bazara tugara rero ati ngiye icyo kibazo kiriho avuga ko hari iyo mari nayo ihombeje ntago nayeme byemera kuko hari byo yakuye aho ngaho mu mujyi abijyana i Remera umugabo wa makuru nuko yacitse kandi ufu yamwishe yamutemesheje umuhoro kuko aba baturage bashinja ubuyobozi uburangare bwo kuba bataratanze amakuru ku gihe cyangwa gukemura kimbirane hagati y'uyu muryango Mbarushimana abitera utwatsi ngo kubere yuko nubwo aya makimbirane yari ahari ariko bari baratumiwe n'uyu muryango ku cyumweru bakishimira ko ikijyanye n'amakimbirane hagati yabo ngo cyaba cyarashyizweho iherezo yemwe ngo bakaba bari banabikomeye amashyi gahunda si ubwa mbere tujya duhura tuganira n'imiryango ifite ibana mu makimbirane tujya tugira igihe tugahura nabo n'urwego rw'umurenge bakabahamagaza imiryango ibizwi igahamagazwa ikaganirizwa aba nabo twari twakoze report ku kibazo cyabo ariko cyari kitaragera bari batarabahamagara kugira ngo baganirizwe ariko mu by'ukuri urebye situation yari iriho ko nk'ejo bundi ku cyumweru duhari umugabo yari atwibwiraga ati hari ibyahindutse n'umugore tumubajije atubwira ati hari ibyahindutse abaturage twari turi kumwe nabo twabwiye dushimira umuryango bakoma no mu mashyi umugundo bwo batwemerera ku mpande zombi ko hari amakimbirane baba bafite harimo byagiye bihinduka ubwo rero muri make ni ukugumya kwirinda no gutangira kandi amakuru ku gihe nk'uko dusanzwe tubikora no kuba hafi iyo miryango kugira ngo hato na hato izo mfuzo gukomeza kuboneka dore ku kibazo kiba kirababaje cyane
n'abana babasize nk'uyu muryango uza abana batatu urumva n'uwo mugore yari yarabyaye n'undi mwana kandi n'uyu siwe n'umugore siwe mugore we wa mbere yari afite undi mugore mbere aramwirukana bari bafite umwana umwe nawe urumva yari afite nk'abana bamukomokaho bane abo bana bagiye kuba babaye imfubyi ni ikibazo gikomeye cyane ubwo twakubukaga muri uyu mudugudu wa Muganza umurambo wa nyakwigendera urumaze kujyanwa na polisi mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru kugira ngo akorwe isuzumwa ubundi abe yakirizwa umuryango we abe yashyingurwa BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi Umunyarwanda yaciye umugani ngo ayo mu nzamenywa n'imbeba mu rukera rwa mu gitondo mu mudugudu wa Bugarama mu karere ka Ruhango humvikanye inkuru y'incamugongo aho umugabo uri mu kigero cy'imyaka 54 bamusanze mu gisenge cy'inzu yimanitse mu kagozi yiyahuye natwe ngiri twabimenye ndega giye nabimenye nko mu masaha 8 z'ijoro ngo bambwiye yuko umuntu yiyahuye izina ni Kristo nzi gusa ariko ubundi twamwe izina mbise abantu benshi bari bazi bitwaga mitiyo yewe hari umwana wanyandikiye message saa 7:43 za ninjoro anyandikira message ambwira ati runaka yiyahuye ati mitiyo yiyahuye nako byanditse kuko tumuzi ku izina rya mitiyo umva uko nabyumvise numvise ngo arimo umugozi Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV batuye muri mudugudu wa Bugarama bavuga ko ngo nyakwigendera Nsenga Munge Manuel ngo yarasanzwe agirana amakimbirane n'umugore we dore ko ngo n'ubundi yaramaze ibyumweru bibiri yarahukanye atakiba mu rugo rwe gusa ariko ngo muri iki cyumweru yari yaragarutse maze ngo umugore aramwakira ariko nabwo ngo bagahora bagirana amakimbirane kugeza aho ngo byageze mu masaha n'injoro umugore n'abana ngo baza gutungurwa babonye ngo uyu mugabo ari mu gisenge cy'inzu yimanitse yiyahuye aba baturage bavuga ko ngo intandaro y'aya makimbirane ari uko ngo uyu mugabo yaje kubakwa kwa nyirabukwe dore ko ari naho yabanaga n'umugore we ibyatumaga ngo umugore amusuzugura cyane rimwe na rimwe ngo akamukubita afatanyije n'abana be ndetse ngo na nyirabukwe bari basanzwe bagirana ibintu by'amakimbirane ku buryo no mu kwa gatanu ikindi cyashize umugabo ngo bararwanye n'umugore umugabo ahita ava mu rugo ahita yigendera amakimbirane yo mu rugo nimba nk'ubu ngubu uyu mugabo wa hano n'uyu mugore barashakanye bashakana nta kintu bifitiye ariko barisungana barakora ubu tuvugana rero sinakubwira ngo ye baba wese inzara yabishe ni iki cyabishe siko nta kibazo bafite Nta makimbirane araho. Bakomeza bavuga ko ngo gahunda y'uburinganire mu muryango hari bamwe mu bagore ngo bayumvise nabi ibituma ngo basiye basuzugura abagabo ndetse ngo bakanabakubita ibituma ngo akunze kugaragara amakimbirane mu miryango hagati y'umugabo ndetse n'umugore ibyo banashingiraho bavuga yuko ngo nyakwigendera kugira ngo yiyahure byabyatiwe n'agahinda kenshi yatiwe n'umugore we wahora gumusuzugura ndetse ngakanamukubita ikareba ukundi gabanye ubukana bw'abagore kubera iki babahaye uburenganzira bararenga kujya hejuru cyane niyo mpamvu umuntu aburi uko agiye agahitamo kuyaho kera umugore mwarashwanaga akahukana ukazajya kumucyura akagaruka ariko ubu nta mugore uva mu rugo ni ugutsitsura na paka kumwe ngo yakwishundi ubwo rero aho kugira ngo umuntu yicundi abagabo nibo bafashe icyemezo cyo kujya biyahura ndiko mbibona agiye icyo nanjye namwunganira abagore babahaye intebe barangije nk'aho bayicayeho bayihagararaho cyane n'abatariyahura baziyahura aba baturage ariko nanone banagaya abantu bafata umwanzuro nk'uyu ugayitse wo kwiyahura bakavuga yuko ngo nta kibazo na kimwe cyatuma umuntu agera aho yiyambura ubuzima bakagira inama abantu baba bafite ibibazo bitandukanye kutabikemuza kwiyahura byo birababaje cyane ibibazo biteye nk'iki kugira ngo bigende gutyo na gucika nk'igendera kuko ndibaza ko u Rwanda rwacu atari rutoya gucika nk'igendera akajya gushaka ubundi buzima hanze abafite ubwonko buke nyine bariyahura ntabwo njyewe nakwiyahura ariko ufite ubwenge buke ugize ubwenge buke ariyahura njyewe namucika nk'igendera nkajya kurara ku rubaraza ariko sinakwiyahura kwiyambura ubuzima yakosheje iyo amba yumvaga ngo tumuhane
kuko sayakosheje ahubwo agomba kwifatira inzira kigendera akazanye gushaka ibindi kuko nibindi yarushakishije amaboko ye kugeza na nubu ntacyozi bw'umurenge wa Ruhango bwigeze butangariza itangaza makuru ubwo twageragezaga kubavugisha ku murongo wa telefone mu butumwa bugufi twabandikiye ntacyo baradusubiza mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru amakuru ashyira umunyamakuru BTN TV nuko nyakwigendera Nsenga Munge Emmanuel avuga ko ngo amakimbirane ngo yarasanzwe afitanye n'umugore we ariko ngo uyu mugore yakundaga kumuca inyuma maze ngo yagerageza kumubaza uyu mugabo ngo agakubitwa kakahava bitewe nuko ngo nubundi yubatse kwa nyirabukwe ibyatumaga ngo warasuzugurwa bagakeka ko ngo intandaro kugira ngo yiyahure yiyambura ubuzima byabyatiwe n'agahinda kenshi uyu mugore we yamuteje iyi ni BTN TV ngende Mahoro Samson ahandi ni mu mudugudu wa Bugarama ni mu karere ka Ruhango ndi mu ntara y'Amajyepfo.